We Mifupa, Mifupa, karame ko sha wagiye unyitaba. Reka nze, papa. Biti? Ni byiza kuri yawe neza sha. Komeje ku ndashaka ko nsigaye mbona uhora mu makuteri, ibintu nk'ibyo ngibyo, ukumva mbona ubundi vipi zawe si ibyo ngibyo ata nabiresaho ubona ushaka kwigira agasitari kundusha rero. Ariko Aya sha, pa. kuki umuntu abarera neza mu gushaka gutuma abantu bamera nabi? Jana, ariko nabirenze pe. Kera ataye agaturirimba ngo agahenda karakanyagwa, agahenda karakuzunga, kakakuzungu kahinduka uruzingo, ngo agahinda karakanyagwa. Wiki nisekeye, noneho aho ngaho wowe ndirimbira indirimbo wabuze. Indirimbo? Y'ikiraperi. Ikiraperi. Nze nyitangire ya urukundo. Ndakunda singabanya, abazi uko ngukunda babihamya. Nkeneye wowe kugira ngo mbeho, urijuriye nk'abarobewe, rukundo rukumbi rwanjye. Ya ni wowe nkunda nkakundwa kaza iminsi yose ni wowe bro. Rekera, nakumvisha. Ngaho noneho nanjye nkuririmbira ikiraperi. Kiririmba. Irinde gusinda urumogi, irinde gusinda urumogi, nubwo bagushuka ngo uri icupa ry'umunyage. Irinde gusinda urumogi, irinde gusinda urumogi. Ariko papa urase. Usakuriza amazi ntabwo ari we ndi kubwira ariko. Irinde gutsinda urumogi, irinde gusinda urumogi, nubwo bakubwira ngo uri icupa ry'umunyage, bagusimbuka bakujyanye bupaki. Wabyumvise? Rero sha, rero hari imico itari ndi kubona uri kugana ibintu byo guteretana, ibintu byo kuzana amajingwa, amaboyingwa, amahi, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ndabyanze, ndabyanze hano muri runo rugo rwanjye, sibyo sha? Wumvise? Nubwo uri umuniga, twese turi abaniga, ariko ukwiriye kumera nk'umuntu, ukwiye kumera nk'umuntu rwose umeze fresh, sibyo se? Ucikeho rwose, ubiveho, sibyo? Ariko Aho basi. Sawa, murakoze.